Mwakaze nanone kuri Bahati Drive TV. Uyu ni bamwe mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Ni kumwe nanjye dohote w'impuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeza kubashima mwese ukuntu mukomeza kwara natwe. Mutwereka yuko turi kumwe muduha like, muduha comments, mubasha gukora subscribe, mubasha gukora share n'ukuri n'inkunga ikomeye muba muduhaye. Tugiye kurebera hamwe noneho impamvu eshatu zibasha gutuma umugabo atagishaka kugukoraho. Mu cyigisho gitambutse twari twabonye neza yuko kubashakanye gukoranaho ni itegeko. Uburyo burindwi abashakanye bakoranaho. Noneho tugiye kureba ese kugira ngo umugabo aba atagishaka kugukoraho biba byagenze gute? Ubwo ni ukugira ngo abadamu mube maso kugira ngo mutabasha gukora amakosa. Turifashisha nanone cya gitangazamakuru cya love.happilycommitted.com ndetse na cya gitabo cya Vivier Communique cyanditswe na Dr. Nancy Van Perte muri chapitre ya kabiri ivuga l'attachement. Buriya abantu babana, iyo babana hari ibibazo bivuka rwose ntiwabitangira. Ariko ni ngombwa kuba maso kuko hari iki kibazo kivuka none ukaba mendeze kugira ngo kirusheho kukomera. Niyo mpamvu tugiye kuvuga kuri bino bintu bitatu byatuma umugabo atagishaka kugukoraho. Ikintu cya mbere, hari igihe umugabo aba atagishaka kugukoraho kubera yuko afite ibintu birimo atashaka kukubwira bimukomereye. Iyo umugabo afite ibintu bikomereye akenshi ntabwo avuga. Hari igihe rero ubona umugabo atavuga rimwe kabiri gatatu ukagira ngo n'ibindi bibazo. Hari igihe afite ibintu by'ama stress, ibibazo runaka bikomeye mu gihe aba ashaka kubikemura atarabikubwira agaceceka. Ntanakwegere, ntanagukoreho. Niho hantu ushaka kumukoraho akigirayo. Abadamu rero benshi iyo babonye abagabo babo batagishaka kubegera cyangwa kubakoraho bahita bihutira kumva neza yuko bashobora kuba wenda barimo kubaca inyuma. Nagira ngo rero abadamu mube maso mudakora amakosa. Umugabo utashaka kugukoraho banza uvuga ngo ko bidasanzwe, ese habaye iki? Niyo mpamvu rero ibyiza ni ukushaka igisubizo ari kuzina ikibazo. Numuvugisha ukabona nashaka kuvuga mwihorere. Ni ngombwa rero yuko uha agaciro kino kigisho. Umugabo ufite ikibazo, yaba ari ikibazo kijyanye n'amafaranga, yaba ikibazo kijyanye n'akazi, yaba ari n'ikindi icyo ari cyo cyose ku buzima bwe n'uburwayi se bushyashya yamenye bumuteye ikibazo adashaka kukubwira kuko akubwiye wenda wahangayika kumurusha araceceka kandi ashaka kumukora. Iki kintu rero ukimenye utazajya umutokinga umubwira amagambo menshi. Ukavuga amagambo menshi cyane bigatuma noneho arushaho kwigirayo noneho ugasanga urimo ari wowe umo kwica ibyo ngibyo byo ku mubano wanyu ugenda neza. Ikindi cya kabiri nanone rero, hari igihe umugabo abatanyuzwe n'umubano wanyu hagati yanyu. Hari igihe umugabo yanga kugukoraho bitewe n'ukuri umugore umubuza umutekano. Iyo atashye aho kugira ngo mwakire neza uvuga amagambo menshi umubaza ibibazo nk'aho uri umugenzacyaha cyangwa umushinjacyaha, wagiye he, wakoze iki, wariye he, wavuganye nande, wiri gucunga telefone yiwe buri kanya, uburimo kumucekinga buri kanya. Haba nigiye rwose abona yuko umwuka uheze. Umugabo rero iyo umwuka waheze kubera umubano wanyu utagenda neza kandi ari ufitemo ikibazo yigirayo ntabwo ngiye kugukoraho. Ni nayo mabanga y'urugo rwose ntabwo aba yumva akina yakeneye kuko mbere yo kugira ngo ibintu byose bigende neza n'uko umugabo aba afite umutekano mu mutwe. Aba afite iki umutekano mu mutwe? Peace of mind. Umugabo rero yadatekanya mu mutwe ibintu byose bigenda nabi. No mu kazi ashobora kwica akazi bitewe n'uko utamuha amahoro. Ni ngombwa rero yuko utuza. Buriya iyo urimo gucekinga kenshi muri telefone y'umugabo buri kanya urebamo, buri kanya ureba bavuganye cyangwa se abantu byo ari gukorana n'abandi bantu ugashaka kubimenya buri kanya, abona yuko urimo kumubuza umutekano kandi urimo kumubuza umutekano ni ikimenyetso cy'uko nta mutekano ufite nta n'icyizere ufitiye. Buriya umugabo yabonye ko nta mutekano ufite nta n'icyizere ukifitiye bituma bimuha imbaraga zo gushaka abandi bagore n'abakobwa. Urashuti yanjye wo mudamu nkurikiye, ni ngombwa yo kuha agaciro kino kintu kirazira kikanaziririzwa gucekinga gukontrola umugabo, icyo bita over control
mu cyongereza uramukontrola ugakabya, uramukontrola ku byo yariye, uramukontrola ku byo yanyweye, uramukontrola ku wo yagiye, uramukontrola ku nshuti ze, uramukontrola kuri buri kimwe cyose, uramukontrola ku mafaranga yatanze iwabo, uramukontrola ku nshuti ze, ibyo yazifashije, ikintu cyose uragikontrola. Ushaka kumenya rero ibintu byose nk'ibyo ngibyo ku mugabo bituma kuzinuka ku madagishaka no kugukoraho. Iyo bikomeje kenshi rero nibwo aziga ingeso zo kujya gushaka abandi bakobwa n'abandi badamu babasha kumuturisha ubwonko n'umutima. Kwirinda rero biruta kwivuza. Icyanyuma nanone cya gatatu, ntabwo uzi ururimi avuga. Wowe uramubwira ngo ntabwo gukunda, ntabwo akikwitaho, nakintu aguha ntaki, kandi mu gukunda kwiwe wenda kujya kureka kwa gukunda nige aguha umwanya mwa muri kumwe, cyangwa se mo kimwe n'amagambo meza y'urukundo aguha ni kwa kunda, wowe ugashaka yuko nyina buri munsi abijya kuzanira impano atari cyo kintu kuri we aha gaciro cy'uko agukunda. Ni ngombwa rero yuko nko mu kigisho kitambutse twabonye neza indimi zikenewe mu rukundo, ugomba kwiga ururimi umugabo wawe avuga. Iyo uzi ururimi rwa umugabo avuga nago akugora, ubasha kugendamo nawe mukabigendamo neza rwose ukagenda neza. Ese hari ikindi kintu ushobora kumva wabwira kuri kino kigisho? Nyandikira muri comments. Niba utabyumvishije, niba wumva hari ikintu kibuzemo, nyandikira muri comments. Nimushya kuri channel kora like, ukomeze gukora subscribe, ukore sabone mu gifaransa, kandi ukoreshe yakuye ngo n'ibyo cyo ku bantu benshi. Igice kwa namwe, ndakubona ngiye dofote wimuwe naho utaha muri video ikurikira. Bye bye.